niba nagwa vuba ugize ugwego runaka rangiza ngo umanuke ngo kwagwa yanga yango ntabwo amafaranga yuta yasanze agutumye none se yanze kuyasanga yumva kuri televiziyo none se yanze kuyasanga arimo arayasanga ikindi yanze kuyasanga uganda rwa NPC hashize amezi angasinyira ko asinye hashize amezi angasinyira ko bamukeneye niba mukeneye agomba gusettinga biciro bagomba kumuhereza nubundi yarabisetse ko baremeranyije reka ntago the ben niyo nyine yarabishizeho that's good thing icyo nyine kwemera ikintu no kwemera no kuvuga ngo afite 33 gaje kuri 22 byose byaba ari ibiki rwanda rwe mu Rwanda rwe mu Rwanda yego ntago kandi mu Rwanda arabanze barenga igihumbi yego guhitamo rero the ben nuko barabonye ko bamitinge na wake bakemeranya ku mafaranga kuko nago ari umuhanzi ufite inzara yo kwemera ufite inzara nako afite inzara icyo kivuze nawe abahanzi bibatse ko bafite amazina yabo bashaka akazi muri no mpeshya si ejo abakiriya bafite amafaranga babegere babyuke amafaranga bajye kuyashaka naga amafaranga yizana dokora nako bivuze ngo niba ubonye ibiraka ngo bivuze ngo ufata abonetse yose bro peace uri umunyamideli kabisa ngo motion yawe ni yitwa gute hano bwashaka kuvuga gute nozo ngo ni nyine ni style wambaye yewe ndashaka umuntu w'umushoramari washoramo imari tugakora brand yanjye yo kwambara none amasuku yose barahari niba mvuga nyine agomba kugira abandi aharira abandi akareka kurya wenyine abandi abamukurikiye iterambere ntabwo risaranga mu vinki uyu mwari ntabwo yarya wenyine iterambere se bararisaranga yes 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 urakumva Damien nk'ibisanzwe hano Kayonza yes Damien Damien wowe murenge murenge mukarange mukarange ariko iki turabemera turabemera urakoze cyane ariko hari akantu gato ninaga kubabwira hariho ukuntu hageramo inkuru iryoshye ntarangiza ukumva biracitse uraba biterwa n'iki hari igihe bishyika cya tekinike ariko abatekinisiye barimo barakivugutira umuti ariko kuri YouTube turi live niyo dusoje ikiganiro wajya kuri YouTube ya Sport Radio Official ukareba abantu banitse live buriya n'igihe turangira abantu ukagira ngo wenda bose bazi icyongereza abatekinisiye bazabikoreho kuko hari igihe hagiramo inkuru iryoshye ugasanga biracitse ugasanga biratubihirije kandi nta internet mpamvu ufite ariko turabemeye none yes tubwira amakuru ya Senderi Senderi International hit afite indirimbo nshyashya yahimbiye His Excellency Paul Kagame avuga ibigwi bye mu myaka 30 akaba avuga ko yabohoye yayoboye urugamba rwo kubohora igihugu yatumye abanyarwanda bunga ubumwe yatumye u Rwanda rw'iterambere yahaye igihugu umurongo kigira uburezi kuri bose umutekano hanyuma yubaka diplomasi ku rwego mpuzamahanga kandi abanyarwanda bakaba batekanye iyo ndirimbo ya Send International Hit kuri channel yo wagenda ukayireba ni indirimbo ishishikariza abanyarwanda bose kuzashyigikira Paul Kagame nk'umukandida wa RPF Inkotanyi Senderi bose irazuba turamwemera ni umutaramu ni n'uwaho ngaho iwanyu avuka za kirehe aho bita za Nyakarambi aho ngaho na za Nyarugwe muri Kibungo hahoze mu bahita igisagara cy'imigongo Ushaka cy'imigongo sibyo ra nta andi makuru ushaka hano ni freestyle ujye uhamagara urakoze cyane kabisa okay hey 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 ubwo nyine tuvere nuko bimeze ubwo ikintu kiri bwemeramo hariya cyangwa cyari buvuge nabyo munaza kubyumva ahangaha anytime nabi ndabintu babikura radio iri live kuri te niyi ngiyi ni sibo yonyine 98 bishe 7 FM ntubashe kubikura ibintu nk'ibi ngibi we mukobwa Debora kwa bafite imyuka ya danje yuvire no strava kuri the bino kaza na mukobwa wowe umukunzi wese bara data tukwivugira muyango na the ben se pamira kwa taje pamira zi yamenye ko muyanga hari yisati eh ariko se ari kwa bavuga ati none se pamira ko ari brand yari kubaje gukora iki ubundi brand idacuruzwa uko ubibonye kose ni brand irenze none zirumva nyine ntabwo yitaza muri video ntabwo yaza muri video hariya batamwishuye kujya dusuza kandi abanyarwanda niba telefone yaramwishuye nagomba kwitwara nka brand abunga brand akajya ahantu yishuwe cyangwa ahantu pamira ntabwo kujya muri video zamamaza kandi batamwishuye ariko ngunda kundebe namuhamagara
Pam. Ti pam. Mukobwa wundi wo mu gatenga ko taduhamagaye mwavuze ko azasura Jean Paul. Uko sinzi wasanga telefone zabaye nyinshi. Ese pour iki gitekerezo cya Bruce Melody yavugaga ko ababajwe no kuba Tracer White azongera kubera mu Rwanda mwakivuze iki? Ese mwebwe nimwaturusha impamvu byaba byahagaze kubera mu Rwanda, muze no kuduhishurira impamvu Bruce Melody yaba ataragaragaye mu mikino ya BL kuri inshuro? Nibihe bihembo bavuga bitazabera mu Rwanda? Tracer World. Is it Tracer World? Ni Tracer se babwo? Ko ari Grammy. Grammy sindo gikizabera mu Rwanda. Agashami ka bya bihembo bya Grammy Award byagomba gutangira muri Afrika. Byagomba kuba ryari 2025. Bari baremeje ko bizabera i Kigali, hari hatanjwe imigirengo ine. Nako byari abaye confirmed, harimo Abuja, Nairobi na Cape Town. Nairobi na Cape Town. Na Kigali. So iyo migi rero ntago bari baremeje ngo izabera hano, ariko Tracy yo tuzayakira. Tracy dufitanye amasezerano kitsibindutse. Ntabwo byahinduka kontra iranditse. Dufatanye na RDB muri na Visit Rwanda na Tracy Awards ni mu Rwanda imyaka 5. Aba cyangwa babagira makuru atari. Mujye mukurikiza buradari mwibwi. Yo nyine. Rwanda. Ano badukurikiye kuri YouTube ni wameze neza. Mujye mujya YouTube muri twabashyira amashusho ya DBN na Muyango barimo barasinya contract yo kwamamaza product. Ndabona na Everina hari we. Yanga ibinyobwa. Everina yamamaza. Anamaza igihe we niwe amafoto yiwe yakoreshwaga kuri product za no Rwanda. Ravuze amafaranga ari yamaze. Everine, Everine amafaranga yero no Rwanda yagiye kumukira kuko ngiyewe muzi kuva hashize igihe akorana narwo akoreshwa ku mafoto y'u Rwanda namaze igihe kinini cyane. Urumva ko Muyango agiye kumva yamukorera mu gato cyangwa bagafatanya na DBN, ndumva ari uko nkuko bimeze. Aho kuko tutabona abanyamakuru bakoreshwa ku byapa ku product biterwa n'iki, nago nago muba muri smart. Ese Vino yose umunyamakuru? Ndavuga bo mu ishobiza abagabo. None se hari umugabo ari wabona ku cyapa ka product. Haya Philip Peter DJ. Vinese no muri show busy kam asoma yasomaga makuru kuri RTV. Uyu riko nahandi none se. Philip Peter sore wamona ku cyapa cya product nimwe mu Rwanda. Nope. Ntabwo muri tayari rero. Urumva ko mfite urugamba rwo kuba rwo kugira ngo muse neza. None se umuhigo uyu hayo imyaka 10 nago urarangira bro. Ndi muri 5. Ndashaka ko iyo myaka izashira. Nyina zigaye Kigali igenda mu kabuntu munyamakuru ari ariko se bazabashyiraho ninda abantu bafite abanyamakuru bisho bizo bafite nda bafite amajigo. Oya nanda none sinda nibimutwe nimukorera je bigende gute. None sinda ifoto iyo foto yinda bizagenda gute. Ifoto se none se ndasaba ko no se inda itwaye iki. None se urabona the benefit inda. The benefit. Urabona Muyango hari inda afite. Muyango se. Venga ibindi bintu turabivuga abantu bakajyana ni brage, ariko biraza gusaba imbaraga nyinshi cyane no kwiyanga. Siporo ziraryana. Ejo nari ndi muri gym, mwakoraga ikiganiro ndi muri gym munsereza mbumva. Narakoze ntashye nicaye ndasinzira kubera kuribwa, nakoze amasaha abiri muri gym. None se ibyo byo twifuriza. Ariko undebye wabona ko ndi smart. Sibyo. babyanike kuri YouTube, babyanike kuri social media. Bivuga ngo kugira ngo umuntu akore umuntu bisaba kwibaza Venke. Ikadigire kwa Denkure bize juba. Ya Go TV Show Uganda urumva ko ari ubugiye kwinjira mu bundi. Kwagura ibikorwa. Mujine arimo aragenda ibintu bifata intera. Ariko ni byiza. Ni byiza rwose brand biggest brand in the country. Yeah. Shata wati. Biggest brand in Tanzania B. Niwe wavuze iyo jambo. Oye. 2019. Nubwo ngusuka arimo kuyakorera abandi bibiri muri Uganda. Ndabona yagwa ari kumwe na manager yo wa manager mushyasha. Mwe bari kumwe cyane. Uri amushura amahirwe umwe ngo namubakire bari ko badakunda itangazamakuru cyane. Ubundi abangaba ni utadushaka. Tufite amasosiyete za Canada. Abangaba ni utadushaka. Wa wundi bari kumwe cyagiye basinya ya kontra ya cya kibanza no kwamamaza cya kibanza. Niwe bari kumwe. Asiyonze katika cyamamaza ubundi. Cyangwa ya sosiyete. Ni sosiyete. Safety Canada Inc. Noneho ahubwo abantu n'amakuru batari baze iyi channel yagiye kugica ibiganiro by'icyongereza bamenye. Noneho uyu mu manager wabonye yaguzemo imigabane muri channel ku kigero cy'uko yagazasigana 20%. No iyo yo muri Uganda ariko iyi channel yose no imari hani bayamenetse hasi yago bakupatiye ngapi bavuga yangahe bro. Ubona ko ari ubwiza bujya mu bundi kubyo sigana 20%. Twarimo twibaza iby'abanyamakuru nako ameze neza. No si kubyo sigana 20%. Oya man. Yago.
ariko namasezerano igiye runaka nagari burundu namasezerano igiye runaka arangira no kuyigura nimbasha ku contract nzareba uyu munsi yaje tuzabimozaho najye ariko umva ari Kampala yaje no kugira ngo ngiye imana makuru nange tuzabarebira byose gusa nyina kumwe ko nakumwa mu mumenye ko nuko bihagaze muri rusange hanyuma ejo ratozaga ibintu bya Shadibu twa twavuze ko tubivugaho uyu munsi Shadia ari burayi yageze iyo ngahura n'umusore ngo barakundana ubwa mbere banahuye baze ko bari bahuye bwa mbere ikugora kudana arangije nandika ati mbonye urukundo rwa nyarwo ndabona yago ari naho narambwiye ngo harya ubwo yugana tuhamagara gute kikwa mamagaye se kuri WhatsApp ashyiraho parireri tumwe gahunda y'ejo ubwo ejo tumwe gahunda y'ejo cyangwa se tuze kumuha ibibazo azi kwisubiza na ejo baza kubona itoni dokumenti dufite ntabwo yatuma tumubazwa so reka tubare twumve saa twumve ibyo hanyuma tugaruke mu kanya gato cyane tubare twumve niba muzaramushyigikira bwo mutubwire kuri 0 7 8 2 3 4 93 ni vainqueur ndetse na peacemaker pundete reka twumve saa hanyuma tugaruke mu kanya gato cyane ECO Radio 98.7 murakoze cyane amazina nitwa Mucyo Samson ndi ngaragu ndi hano kubera ko namwe muzika hano ziri kubera hano nkaba naje gutanga kandidatire yanjye guhagarara urubyiruko mu nteko mu busanzwe amanakta comedian cyangwa founder w'itsinda ryitwa Zubi Comedy rikora urwenya biciye kuri YouTube cyangwa no mu bitaramo so rero proje dukinamo ni nyinshi ntabwo nazivuga ngo mbwemwe n'iki hari proje zica kuri RBA hari n'indoto nayo ni TV series nkinamo ndumva saa muntu wa nguwo rwose igitekerezo naragihoranye ariko nkati kabwa se ko nta mudepite duturanye ngo nibura nyinfluence nkirangije secondaire nkagumya mbikurikira ndi umuntu ukurikira gahunda za leta cyane mu gihe abandi usanga bareba nka Netflix usanga ndimo niyumvira urunana rwose so rero ndi umuturage ndi umunyarwanda nagiye nkurikira gahunda nyinshi urubyiruko nimba muzi imibare igize urubyiruko ni kangahe mu gihugu 65% urumva abantu nibo benshi kandi mu by'ukuri abo bantu ni nazo mbaraga zihari izo mbaraga rero ntabwo ndavuga ati twafatanya twese cyane cyane ifite proje nziza cyane yafasha urubyiruko mu gutanga akazi wenda ntituragira umwanya wo kwitangaza bazagenda baduha igihe bitewe n'uko uyu munsi turasubmitinze niba duha feedback nziza njye niteguye gukora ifite proje nakozeho mu gihe kingana n'imyaka 3 mu gihe rero bazaba batwemereye atekereza bizagira umusaruro munini kandidatire yakiriwe yakiriwe rwose kantu kaburamo ni akantu kamwe kaducitse ariko ntabwo ari ibintu bikomeye batubwiye ko twakabonye n'uyu munsi twagatanga cyangwa n'ubutaha bakaduhamagara tukaba twagatanga ntibagiwe icyangombwa cyo kwa muganga nigeze no kuyobora mu gihe kingana n'inama y'igihugu y'abana seveni za kera so zirahari rero nabaga muri komite y'igihugu y'inama y'abana kera rero urumva umuyobozi yarakoze aje no mu gutanga kandidatire mu rubyiruko komedi ntekereza ko ni akazi kari professional kagufasha sosiyete kuba yakumva kuko ugiye nko kuri YouTube ukareba bimwe mu bihangano dukina n'ubundi turedicatinga ukabona nk'urubyiruko cyane cyane hari content ngira bita motari bigisha uburyo umuntu asevinga aba mu bibina urumva n'ubundi porogaramu zinshi za leta ndazizi cyane so rero mukomediye kujya mu nteko ni igitangaza kuko ntawe urajyamo ariko igitangaza ni ukumva ko atajyamo ngo agire ibyo akora twarize twaratojwe nkanjye ndimo ndarangiza masters ya kabiri urumva rero ari ibijyanye n'amasomo narabyize ari ibijyanye no kuba nagira uruhare ntanga muri sosiyete ndabifite discipline ntabwo byanze bikunze nzajya gukora bije ngo nzanemo brag nimba tugiye mu mihigo ntabwo nzaza ngo mvuge ngo imihigo nayibagiwe ngomba kuba ndi umuyobozi uri ku murongo nk'abandi bantu barimo nkagirira akamaro abantoye aribo urubyiruko ndetse ni abo bantu badukurikirana nka Instagram yanjye ikurikirwa n'170,000 abo bantu nta muzehe urimo n'urubyiruko YouTube channel yanjye ifite 120,000 subscription abo bantu ni urubyiruko rero ni abantu duhorana bya hafi ibyo bitaramo byacu nibo babyitabira kubagezaho amakuru biroroshye no kubavuganira kubera ko ibibazo mbanza aho biri so buri muntu wese agira inzozi kuba umusitari ntibikora inzozi ufite izindi zisanzwe ushobora kuba umusitari tuzi abasitari nabo bari muri hagati bose ari bo bari muri politiki
harabari muri sector za business kandi burya business nayo ni politique nima mu bizineza so nimba ukora ibintu ukafite uruganda gatanga imirimo byanze bikunze uri umutura rwanda ufite igihugu akamaro rero ngewe ntago nigeze ngira uwo ndebera kuko nta urabikora ariko ntekereza ko bikunze mu gihe batugira amahirwe tugatorwa rwose hari benshi byazagiraho impact mu myaka izaza kavuga you know what Sam nimba arabigerageje akabikora nanjye nabigerageza uyu munsi kwa ko nta muntu ugeze ubigerageza biragoye kugira ureberaho ariko buri muntu agira intumbero byamagamo rwose navuga reka mbigerageze nidutsinda ni sawa nitudatsinda nabyo nta kibazo ni experience tuzamenya ibitaragenze neza kugira ngo butatu bikosore icyizere cyo gutsinda icyizere turagifite akwamara iri koti nta kizere icyizere turagifite kinini cyane bo ubuzima burakomeza ntabwo ubuzima buhagarara depite ni umuntu nk'abandi aho bitaniye wenda tekereza ko ubu sinavuga ngo nsubize icyo kibazo na umunsi nzakigusubiza neza ni umunsi nzambuye gusinya kontra natowe nzakubwira rwose nitujya duhura wampoberaga cyane gerageza ugende gake ariko winjiye muri politike nyine noneho byeruye ndimo ni ibisanzwe ndimo rwose ndimo ku mugaragaro ndimo nta kintu kigiye guhinduka kinini cyane depite natorwa azatanga statement niba azagumya gukina comedy cyangwa ubu ngubu naba ngiye kukubeshya nshobora kukubwira ngo niba ntora sinshaka no kongera kubona umukomedi iruhande rwanjye kandi comedy ntabwo ari mbi si byo comedy ni industry nziza ushobora hari contribution twagiye dutanga nko muri Transparency Rwanda Zubi yatanze contribution mu kwirinda gutanga ruswa twakoranye nabo mu gihe cy'imyaka ibiri twakoranye na polisi muri gera y'amahoro abantu ntibigeze babimenya nitwe twandikaga ziriya sikwibuti polisi yakoreshaga uburyo abantu bambuka urumva still hari ibyo dukora no mu buzima busanzwe twakoranye na Plan Rwanda uburenganzira bw'abana ntabwo komeda ari ukuza ngo usetse umuntu umubwire ngo niriya ndirimbo ya Majid The Blacker niyo nyumvishe ari byo numvamo comedy ni art ni science ushobora kuyikoresha uhindura sosiyete urubyiruko runywa ibiyobyabwenge abari mu bindi bishuko abari abana nk'ubu dufite ikibazo cyugarije abana b'abangavu cy'inda zitateganyijwe si byo urabona hari nko muri Eastern Province ni naho mvuka harimo icyo kibazo kinini cyane dushobora gukora ubuvugizi mu gihe twaba tubonye amaboko tukajya dukora amakampeyini rero imishinga ni minini ubwanjye mfite proje nimpabwa uburenganzira bwo kuyipicinga nyikozeho imyaka itatu wenda namwe mube kiriyasi mugire amatsiko ni proje izajya itanga akazi ku rubyiruko ku kwezi zajya abana akazi bagera mu 60 bo muri sekta zigiye zitandukanye urumva rero yes 60 kandi iri active cyane iyo project so rero mu gihe tuzahabwa amahirwe dufite byinshi tuzakora rwose uvugaga ubwo kujya gushutinga ufite shooting nimugoroba cyangwa uragenda nk'umunyapolitike cyangwa uragenda nk'umunyapolitike urumva nabikubwiye ubu ngubu ndacyari umuntu usanzwe rwose nta gitangaje kirimo ntago ndemezwa ubu ngubu na submittinze rero bishobora kuba rejected nabyo nta kibazo twabyakira hasubira mu kazi nta ibindi ni ibisanzwe ikibazo ushaka kumva ko kwitwa umunyapolitike buriya politike ntabwo ari ukuvuga ngo buri wese ayirimo si byo tuvuge urugero nagusobanurire politike twese turi ubu nawe uri umupolitisiye ntabwo politike nimba uri umunyamakuru uzi siyansi y'ibyo ubaza uzi trendi biri muri politike oredi nawe uri umunyapolitike si byo so rero nta kigoye kirimo rwose ntabwo navuga ngo ndi umunyapolitike ngo mfite irindi shyaka ibyinshi mu yandi makuru zagenda mbitangaza rwose reka mbahe aya ngaya mfite kugira ngo ntabeshye so iyo ndi gukora ndi kurangiza muri MDS Master of Development Study ni iterambere urumva ndimo ndarangiza muri IELK nzarangiza mu kwa 11 this November nzaba narasoje so iyo ihari ni muri International Relation ububanyi n'amahanga na Integration niyo muri Mount Kenya kaminuza nayirangije 2022 muri ICK ubwo ni Université de Catholique de Kabgayi nizemo Journalism and Communication imyaka ni ingahe ariko ikintu cy'abadepite bakuze mugomba no kukikuramo dukeneye abadepite batoya uri kumva ibyo byo kuvuga imyaka buriya ages numbers buri muntu wese iyo afite inshingano akabasha kuzikora neza nta tuzi abantu bakiri batoya bageze ku bintu binini tuzi n'abantu bakuru batageze ku bintu binini tuzi n'abantu bakuru bageze ku bintu binini buri generasiyo zose zigiramo abantu bashoboye n'abadashoboye rero imyaka ntabwo ari ikibazo si ndi mutoya urumva imyaka 7 n'aba mu rugo murumva idahagije
ntaba mu rugo rwose kandi numva nimba narize mu masomo ndi hagati y'imyaka 20 n'imyaka 30 yego urakoze namwe kabisa. You're listening to ECO Radio 98.7 ECO FM, the hub of content. Buri munsi na buri kanya ECO FM. Wamwumvise neza cyane yitwa Sam cyangwa se Mucyo Sam. Wamwumvise wumvise icyatumye ahitamo gutanga kandidatire ye mu nteko ishinga amategeko ku mwanya w'umudepite uhagarariye urubyiruko. Wumvise ko atari ubwa mbere agize igitekerezo ndetse n'icyizere yifitiye n'imishinga afite yumva azakora. Ni byinshi agaruseho mwamwiyumviye ntagari urwenya nyina nagari brag azanye muri politike bro. Arimo arakora masters ya kabiri ntabwo umuntu uri kora masters ya kabiri yaza nake bari gukina ari serious kuko urumva nibintu yateguye afite umushinga amazi imyaka 3 akoraho ageza amahirwe akaba yawo mudepite yabushyira mu bikorwa kanasha kubatera nkunga ubundi ntekereza ko abahakenewe nyine abayobozi nk'aba ngaba bakugira ngo ngiye mfite umushinga ushobora gutanga igisubizo arashaka gutanga igisubizo iwabo hakomoka mu rasirazuba hari ikibazo cy'abakobwa baterwa inda none ku mubare yaniyongere. Yeah. Wibuke ko uburasirazuba ari bwo bufite imari myinshi cyane mu Rwanda ubwo baterwa inda cyane cyane akareka gatsiba niko kaza kuyisonga mu mibare iheruka ntabwo nibuka imibare ariko urumva ikibazo gihari kuva yarakibonye akabona yakivugutira umuti aramutse abagize amahirwe akagira agatorwa habaho kuba ariho yabanza akahahera kuko umwana w'umukobwa kuba yaterwa inda akava mu ishuri bibangamira umuryango wewe ubwe n'uwabyaye n'igihugu azaba yaba hangiritse burundu. Oh yeah. Ntabwo mwabyumvise gusa n'ikindi kintu avuze kijyanye n'imishinga afite yaba n'amashuri ndetse n'avuga ko imyaka ifite nubwo atavuze exactly yayo ngo ari hagati y'imyaka 20 na 30 gusa ibi ngibi ubona bitagiye gutuma bamwe mu rubyiruko cyangwa se bamwe bari muri industry ndavuga ibyamamare ibyo bahitamo kwinjira muri uyu mwanya wo kujya mu nteko ishinga amategeko. Ega hari igihe his excellence yigeze gusaba urubyiruko rwa ngo mwijya kure ya politiki muze muri politiki mwiyihunga kuko urabona Venkire imyaka 30 irashize u Rwanda rubohowe ningabo zari zarapeze wowe na his excellence imyaka 30 rero irahagije ko abo bantu bagize uruhare mu kugera urwo Rwanda rwari muze wakakanya uko tumeze uko nguko bo barimo baratega zivamo uzagane na bari abasaza ubona ko bakuze byanyabyo kuko bari urubyiruko kiragiye hashe imyaka 30 bari muri 35 hari abari bakuru kiragiye bari bafite imyaka 40 cyangwa 30 bari muri 70 nabo reba Tito muze Tito tarimo urona ko arakuze none ubwo ngubwo kano kanya Venkire n'ukomeza ukigira kuvuga amakuru ya ba PDD amaherezo ninde muntu uzajya ugena uko umutekano ugomba kubaho umuriro aho ugomba kugera politike z'igihugu PDD nyine yego ni PDD yakubise kese none se durisi ntabwo nakine kubimenya ikibazo cy'amazi ibyo ntabwo babikeneye amazi agira umuti nyine birabikeneye ariko nabyo nzabivugira ngo babikemure harimo ruhunga cyane politiki kubera twaguye muri ariko cyari makaje hambere bari bafite politiki ya ivangura rero abantu babona ko politiki ari mbuzasa n'ugana n'abantu benshi cyane mu Rwanda bari munsi y'imyaka 35 bazavuga ngo politiki uzajya ugendera kure ahubwo ati mbabarira nyine barabayitinya cyane hari n'uwibwira ngo agiye kwiga ngo ni muri politiki science ngo ngo ari wangwa wigereza ngo rutinyuke kubera nyine ko twabonye ko politiki yabayeho mbere y'arape ibohora igihugu yari politiki ya munyangire ya mu kuyivangura rero hariho politiki y'umwe n'ubwiyunge ya ndi umunyarwanda ivuga ngo Venkire wagenda uko mudepite ukagaragaza mind yawe uyu Sam urabona ko afite proje ijyanye n'igisubizo cy'abafite ibibazo urumva yabonye hari ikibazo hari n'uwo mushinga afite ngo amaze imyaka 3 home-based solution gukemura ikibazo cy'abangavu baterwa inda n'abandi dufite rero urubyiruko rufite mind nk'iyi byanakora cyane kuri attracting aba investors kuko aramutse agize amahirwe akaba yahura n'abashoramari cyangwa abantu yakomvisinga uko yashyira mu bikorwa umushinga we ashari isoko ku rubyiruko ku gihugu naho akomoka ariko nawe kuko ntabwo ujya gutoroza ngo ure kubyibanze umva igihugu giteye imbere nabwo yabatera imbere cyangwa se amukomoka bagatera imbere rero uno musore araza gutinyira abajeni benshi cyane cyane muri showbiz kuko showbiz niho hantu abantu ntabwo dufata nko turi serivenke umuntu arakubona warapfumuye ngo aburasirane muzima ngatira ntagatekereza ati warayinyereje wagiye muri saro barakora yakati ngo burasura afite ubwengera wakogoshingo hatire ariko wagiye kubona ko muri
muri show bizari imana afite ubwenge. Ya ya ya. Ibi tubikora kubera nakazi. Ya n'igi buno bikunda avuga ati bira ndabikunda ariko ntago bivuze ko utashobora ibindi. Hanje nihereyeho kuvuga ngo ukumeze ntabwo ari ukuvuga ngo nuko nta kenge. Ari je mona bangura se rafite ubwenge. Nta kenge. Nuko urumva maze igihe nari hahe nari nifite umushinga imyaka nk'icumi. Eh nawe zora vuteguye. Nari nifite umushinga imyaka 10 wo kwa nahindura imyidagaduro mu Rwanda ikaba kumwandika njya muri office. Ku buryo umuntu abari mu ndege yumva isobora dari mu modoka ku isobora dari umukecuru ku isobora dari bigeze umuntu akaba ari kuri YouTube ari muri America ari umukire akaba areba nyine ikiganiro nk'iki n'iki akaba asoma inkuru z'imyidagaduro akaba akunda gusesengura esha hari abajya bikurikira dise bavuye mu kazi bityo mu rugo gakira kuri screen hariya rwose akareba radari bivuga ngo iyo ngiye yari projet ngiye imyaka 10 ubu ndi mu mwaka uyu ni wa gatanu abumva ara buri 5 kandi urabona ko bigeze ku kigero cya 60% uri umushinga uri bihaye ni projet yanjye rero iyo projet yo kubanza gukundisha abantu imyidagaduro nagombaga no kujya ku ruhande rw'abanyamakuru nkabumvisha ko bagomba gukora showbiz basa nk'ibyo bakora ukavuga amakuru ya Puff Daddy uvuga amakuru ya Kenisoro ya Ruto nawe nyine nibura usa nk'ishiri sibyo apana kuba waratuboye nk'aruto byose apana kuza kuvuga amakuru ya yampano ya gisa washizemo tentire se ya ninde wundi wasohoye indirimbo ufite ipinshyashya cyangwa na dadarest hari ngombe na mishoje gusohoye indirimbo ukavuga amakuru yabo uri umunyamakuru umeze nk'aho uvuye mu nka none se ndavuga amakuru yabo gute udahuza na bundi byashoboka umunyamakuru natsanze abanyamakuru baba bambaye amakote nk'aya mutari abanyamakuru baba bambaye amakote ameze nk'aya mutari abana kubyo byabayeho mana indabaraza nyinda nk'abacuruzi bari bameze nk'abamuru kuri muri karitsi bameze nk'ese nk'abamugabo bari hakurya amatama amaso byarahumye kubera kabenzi ndimo ndabereka rero ko mugomba gukora gym mukaba muri smart ntuhinduka ukaba ufite fresheri uburyo umuntu nyine akubona umuntu wicaye mu nyine akabona usa n'ibyo ukora ya miliyoni ebyiri akakureba akaba ari proud yo kukureba akakureba nyine akaba afite amatsiko kukureba okay ntavuge ngo ngo ariko afite amakuru ariko nta kigenda urumva ni projet rero iyo projet umuntu ashobora kumbona nashyira amaherena none se wakoze iki hari abo wahuguye hari abo wigeze jyewe ubwanjye ubuzima bwanjye cyangwa niwe wabyikoreye cyane ibitangazamakuru turimo muri showbiz nka 90% abari gukora ku bitangazamakuru bitandukanye na banki mu biganza nabita abanyeshuri banjye my brother bangahe baci mu biganza byawe urabazi wowe ubwawe nawe waba umuhamya ibitangazamakuru biyoboye mu Rwanda ni abanyeshuri banjye benshi pana kuvuga ngo nukubwira aho nicaye nkamutoza kugeza abaye umuntu muzima from scratch kugeza nyine abaye umuntu usinya amakontara arenze icyo ni kimwe cya kabiri urumva showbiz dukora showbiz ishingiye ku makuru ya nyayo atari ibihuha twasanze umuntu avuga ngo biravugwa ngo abantu bari hafi y'uyu muntu bavuze ngo abantu bari hafi se n'ibande ngo amakuru ava hafi y'inshuti hafi y'inshuti ze ngo biravugwa siko bijya bituma abantu batagira inshuti none se niba ibintu utari shuwa bireke nk'ubu ngubu venke twagiye tuba dufite showbiz ugasanga umuntu araza kubita ari si igihuha abanyarwanda bakagifata gutyo kandi atari ukuri nose si byatumye wa musore wo hakurya iriya afata nyine ngiye rero ngerageza guza nkagaragaza imari n'ibimenyetso nkakwereka fakti nkakwereka ko ibintu bimeze gutya nagutya nkakwereka nyine mu buryo bufatika showbiz itandukanye na bindi bikorwa abantu birangira bagufashe nk'aho muri abasaze mukora ibintu by'ubusazi iyo mukora ibintu by'ibihuha byo kuvuga gusa cyazi na amakuru nk'ibyo kwambara no gusa uko ndeba bigwishije kuvuga ngo nyamara showbiz ni promising career bya n'akazi kuko uzasanga ubundi mu bihugu byateye imbere abanyamakuru ba showbiz baba bafite amadirisa arusha n'ay'abahanzi genda ureba Miradayo Tanzania Miradayo ntanawe na Diamond ku bintu byitwa amasoko genda urebe Diva the Boss from Wasafi hari bino bari Liomi sibyo hari Liomi reba Liomi hari undi n'indi ndi umunyamakuru wo muri Amerika umaze imyaka 40 akora top flat urebe Jeff top flat 40 urebe Jeff Koinange urebe uwitwa this guy yitwa ngo Rick Diz Rick Diz ni umunyamerika nyine ariko usanga muri ajya agura top 40 top 40 yuko icuruza hariya ni ukuvuga abantu bagomba kumva ko kandi urumva ni ikintu kimwe kiguze sibyo ariko nyine abantu bagomba kumva ko itangazamakuru rya showbiz rigomba nyine kudominatinga so tukaba tuvuye kuri sambu nyine n'akandi kare gaciyemo tuba tugira ngo nyine tuntu bahugura icyo radari ibereyeho ujya umenye n'aha n'aha ibindi bigeze cyangwa se na industry igeze muri rusange ejo ibi ngibi bibaye nyuma ko nyuma mbere yaho Riderman yagiye kuri Instagram yandika ubutumwa avuga ko nawe
aburanga majwi 300 kugira ngo bashike kuyakiyamamaza gusavuga ko ngo arimo kwikinira gusa muri komante nabonye abantu benshi bamushigikiye cyane yabirimo n'aba junior maga benshi mu byamamara bavuga bati nge nagusinyira ariko rider ariko ashoboka ko yakiyamaza nk'umukandida wigenga atagenda kubera icyambere rider aba muri mu muryango RPF urumva ari yiba mu muryango si abari kujya abari kwiyamamaza nk'umukandida wigenga nakuvuze ko atari mu muryango Venki n'ukuvuga hari ibintu mugomba kumenya. Iri gushura kwemera umuryango. Hari ibintu ariko mugomba nyine nanone gusobanura kugira abantu basobanukire. Iyo uba mu ishyaka. Niryo rigutanga nk'umukandida. Iyo rero witanze nk'umukandida wigenga. Ntabwo uba uvuye mu ishyaka. Iyo warahiye. Indahiro y'umuryango sinzi nimba uyize. Rimwe tuzayisomeye hano tuzayisomeye. Kirete tugiye kurahira. Uvuga ngo ni kete tugiye kurahira. Oya sama kuri cyose abanyarwanda turi kubwira. Urumva ni ngombwa nyine ko tubwira abantu. Ndahiro nagije mu makuru, Ni ngombwa ko tubwira abantu processes. Iyo uri mu ishyaka, ntabwo wowe wemerewe kwita nk'umukandida wigenga kuko ubugengwa na rya shyaka ahubwo uri gutanga nk'umukandida. Bivuga ngo Rider niyo mpamvu umunsi yanditse ngo niganiriraga. Kuko Rider mana bari. Ariko wasanga yarashaka kubagerageza ngo niyo mwamwemera. Oya ni ugutera ni ukujugunya nyine ari bikivuga kugira ngo arebe ari bikivuga arebe icyo abantu batekereza kuko n'udu amakuru ahari mu Rwanda 90% ni ukwiyamaza na kandidatire ni ugutanga kandidatire 90% ni tutundi twicomekamo ni 10% risigaye Riderman wibuka ko arimo arategura urebe munsi hashtag yahise ashyiraho yashyizeho album ivuga ngo ni igitabo cy'amategeko ibintu nk'ibyo ngibyo urumva hashtag ni album arimo aramamaza ariko agashaka ikintu gituma abantu bavuga wibuke ko nanone kigera n'umurongo wa politiki y'igihugu turi muri kandidatire abantu bari baza kuki muri shop n'abantu batanga kandidatire kubera icyo abahanzi badatanga kandidatire se ninde muhanzi w'umudepite ninde muhanzi wajya mu nteko kandi Riderman wibuke ko yiza afite amashuri numwe muhanzi dufite bize numwe muhanzi dufite bamaze igihe muri hip hop imyaka 18 ajya kuza 20 arabura imyaka ibiri akabindi kimwe mu myitwarire hajye byose babireba imyaka 12 ndakimwe mu myitwarire niba bireba barabireba okay rero uwo muraperi ugiye kuza imyaka 12 agomba kureba kujyanana n'ibiri huribuka ko twizoga kwa nuko mwaravuga ngo ntagakora inkuru none arayitanze inkuru arayitanze n'isoba nyifite aramukosoye nari kuzikora Bonye tari cyakiga. Rider je ntago muzi acecetse. Nuko sindabana. Ubwo bakurikiramo hip hop ariko Riderman ntago uzasanga tatuje. Bijya zibyaruka garya. Ntago ugeze ko nahetse umwana. Biriya zibira nta. Si inkuru. Impanga si inkuru. Biriya ariko nyine ni hashize imyaka ingahe. Ntago ari igihe kinini cyane uyu kurikiza ubuzima. Iyo uri umuntu ukurikiza ubuzima bwa rap. Ntago ushize. Iyo ukurikiza ubuzima bwa rap biragwe kuvuga ngo Riderman ntago akora amakuru. Ahubwo cyetse utabikurikiza ushaka ibintu nk'ibi bisakuzana uza ibintu. Arumana nk'ibindi byatumye. Akora amakuru rero. Byatumye samatinyuka. Eh warumaje ngo yakiyamaza ntago yakiyamaza kiritsa abaye avuye mu muryango. Ahubwo umuryango ni wo ugutanga. Amashyaka yo kuntu bigenda atanga urutonde rw'abantu bagomba bazahagararira political party niko bigenda abantu urabona bari gutanga amakandidatire nabigenga kandi ntabwo wakigenga ufite ishyaka cyangwa se mu muryango kandi ko warivamo nyine ukabikora wigenga Rider ntabwo yabikora ibyo ngibyo yariganiriraga ariko nyine ubwo ashaka kureba niba umwana musinyira yatorwa pe kuko arakunzwe afite abafana azabigerageza turebe cyangwa se azabisabe mw'ishyaka turebe ko bamushyigikira ubwo nyine samukomeze umwanya ubuzinduka sambiri ajya mu nteko none si ibindi kabibonera umwanya none si bitaramo ko atunzwe n'umuziki ibitaramo yabihagaritse akazi k'umuziki yabagiye kubona izindi nshingano zituma umuziki ibitaramo nyine bigabanuka kakurumba niba wabonye umwanya kujya mu nteko ubwo imishingano zihita ziyongera ahita abona no mu rugo kandi imiziki ariko zihagije pe amajire bamwemerera amaki amarasta amarasta batayamwemerera se ntabwo ubonye ejo bundi hirya se ntajya muri jamaica ntabwo ubonye umuntu wamwakiriye amajire ariko si nyine biriya byikwereka ko si kigali si kimihurura kimihurura bihari n'ibi kimihurura bihari n'ibi ni abadepite biyogosha ordinaire iyo ordinaire sinda wishize ese rero urabona afite imisatsi yanjye cyangwa nka ziriya dede za Riderman ariko hagiye kigeze biba bigomba guhinduka ntabwo bivuze ko umuntu afite dread ubwenge bwagiye muri dread simbibona mbere y'imyaka 100 oya birakunda muri bibiri nuko wenda manda y'injini irangira tuzabibona ibyo imyaka 5 se bizaba ubu biragoye bizaba bro uzigiye mbibonera jyewe mu gihe abana babangaba bari mu nteko niba bari mu nteko kubera ko abana babo bari kwiga mu mahanga bari kwiga mu bigo abana babo si kubera iki wiga warasutse no si batwebwe ntabwo duhari nta kano kanya muri ino myaka oya venke aka kanya biragoye cyane kumvisha umuntu wafashe imbunda akarasa
kuzamara ko hari igihugu discipline nyine yawo akaba ari umudepute akavuga ngo mwakicara na wowe twagiye mu itorero ishinga y'igihugu twagiye mu itorero na Madrid yawo twagiye mu itorero mwana n'uzi twenyuze mu itorero ubwo waza ukakwisengura show busy na Madrid oya uja n'uzi twenyuze mu itorero nako agiye mu itorero nako agiye mu itorero yajya kwanga mu cheseza ngaha ariko ntago avuga nako agiye mu itorero nahita mubwira ko namwigisha ko atari ugucheza birarakaza wamwigisha so mwanya yawe yaguhaye ya humereza ko twa turi mu kazi kamwe kandi bidashoboka birashoboka mwe ntago bikunda birashoboka imenya kitaba n'icyo uzabona uri bajya mu ntego oya abo bana wapi nibwo uzabona umuntu afite amahere na bari mu ntego batwebwe tugomba kujyamo ibyo ngibyo simbibona nyuma imyaka itanu ikimenye imenye nta wabite reba samu akaordinaire yajyanye kuri nec nako niko asanzwe ameze akaordinaire yajyanye asanzwe ameze ariko nyine rebanze urebe ishusho y'abadepite nose niba abonye agapanori yambaye n'agakote yambaye ishusho y'abadepite niyo vengi nose niko urabari bameze iyo niyo shusho oya oya nyuma imyaka itanu ha dread kimwe hari asikenewe yo hari arajyamo narokoka ahubwo hari antaro Wena nagumura muri nagubwinge bw'umudebira kuko yambaye cyo gose yiyogoshesheje ngo ya imyaka 5 cyo nti tuzabona mu hari we da nabantu baje kutubwira kuri 0788233493 kuri WhatsApp twandikire tuze gusangira ibitekerezo mutubwire uko mwabyakire kubona umunyarwenya yinjira cyangwa se asaba kwiyamamaza umwenya w'umudepite agabahagarira nk'urubyiruko hey no muzamutura cyangwa se urabibona gute mu myaka 5 iri imbere